Yes, nongeye kugwikaza cyane mukunzi wa Rwanda Trends dukurikira umunsi ku munsi. Uwitwa uwicyeza Pamela yamaze gusezera ubukumi ngira ngo mwayibonje kuri video twabanje kubaha mu masaha ye nimugoroba abantu mwakurikiye rwose ibyo birori byiza cyane. Niba nawe utabirebye reba hasi twapininze link kugira ngo nawe ubikurikire. Reka turebere hamwe noneho ubukwe bwa The Ben na Pamela ushobora kwinjiza akaba miliyari ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Ubuhise wibaza ngo ibyo bintu bishoboka bite? Nyemerera tujye mu mibare noneho turebe rihamwe uburyo aya mafaranga ashobora kwinjira. Ubundi turaza guhera ku bijyanye n'imibare cyangwa se n'uburyo aba bantu bwabo bakurikirwa ku mbuga nkoranyambaga zabo. Ndagira ngo tujyane neza. The Ben akurikirwa n'abasaga 138 kuri Instagram. Kuri Facebook agakurikirwa n'umbi 668. Aka kanya turimo turarecordinga iyi nkuru. Ndetse no kubijyanye no kuba kuri Twitter cyangwa se cyahoze kitwa Twitter akakanya kitwa X akurikirwa n'umbi 37. Uteranyije aba bombi izi mboga zombi uko zigera muri 3 akurikirwa n'abasaga miliyoni 1,500,000 n'abantu 637. None uwicyeza Pamela kuri Instagram we akurikirwa n'abantu 338 kuri Instagram. None aba bose reka tubateranye bose baraza gukabakaba hafi miliyoni 1,844,000 n'abantu 337. Reka tuvuge ko hari abantu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga akenshi nyine baza gutyo bisanzwe batekiriho cyangwa se uburyo bagenda bazikoreshamo. Ariko reka turebe noneho dukuyeho 85% ry'ababakurikira kugira ngo tugendane kugira ngo uze kureba uburyo iyi mibare nayishoboka. Abantu miliyoni 1,844,000 n'abantu 38 ukuyeho 80% ry'ababakurikira urasanga abantu 80% uraza kubakuraho uraza gusigarana abantu 276 n'abantu 605 bingana na 15% ry'ababakurikira. Nizere ko turimo turajyana kugira ngo urusheho kumva ibi bintu. Amakuru atangwa n'urubuga rwabo ruzacaho ubukwe bwabo. Yabone abantu benshi maze kurumenya ni thebenandpamela.com. Avuga ko abantu kwinjira muri cyangwa se kuzakurikira bino birori bisabwa kuba wishyuye amafaranga 10,000. None ndagira ngo ukurikire neza. Fata aba bantu bakabaka 276,605 ukuwe n'10,000. Ubwo abo ngabo ni abantu bazabukurikira online 10,000 kugira ngo uzabukurikire kuko hari ushobora kuzabukurikira cyangwa se akaba runatwerereye. Uraza gusanga numara kubikuba uraza gusanga aba bombi baraza gukuba binjije akabakaba miliyari ebyiri na miliyoni 776,000 n'ibihumbi 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Bivuze ko nta gihindutse ubwo dufashe icyo bita 15% ndijya babakurikira ku mbuga nkoranyambaga. Bivuze ko nta gihindutse aya mafaranga ariyo mafaranga bashobora kwinjiza kuri 15% y'aba bakurikira. Ubwo ngo twirengagije 85% ko hari abashaka kuba bazikoresha for fun. Ariko byiburiyo 15% kariyo yabasha kwishyura kugira ngo akurikire ubukwe bwabo online bice kuri website yabo. Rero aya mafaranga miliyari ebyiri n'ibihumbi 766 n'amafaranga 50,000 bashobora kuzinjiza ku bantu bashaka kuzakurikira buno bukwe online na amafaranga menshi. Kugeza aka kanya rero ahangaha ntabwo twakwirengagiza ko ubundi abastari twakomeje kugenda twumva abazaza muri ubu bukwe wahita wibaza ubundi ko bagira gahunda nyinshi babimenyeshejwe ryari. Bivugwa ko abantu begere cyane cyangwa se amakuru dukuru tugenda dukurura avuga ko abantu bahanzi bazaza bamenyeshejwe kera. Uwitwa Tuyo Savage yari imenyeshejwe kugira ngo atazagira indi gahunda zapanga yahurirana n'ubukwe bwabo. Murabizi ko abantu bastari ku rwego rwa Afrika bakunda kuba bafite gahunda nyinshi kugira ngo nabo bafatishe birasaba ko ubateguza mbere y'igihe. Uwitwa Diamond Platnumz nawe nuko yarabimenyeshejwe
ariko nibanga ryabo baziranyeho ndetse bakomeje kugira ibanga kugira ngo nyirubwite azabyitangarize. Uwitwa Zari usanzwe utuye aka kanya muri Afurika y'Epfo ariko akaba ari umugande, nawe yarabimenyeshejwe. The Ben nawe aritegura gushyira hanze indirimbo nshyashyingira ngo murabizi, ariko ibijyanye n'uko yamaze kubitegura kare. Aka kanya rero bivuga ko ibijyanye n'ubukwe bwa wundi byatangiye kugenda bimenyekana mu kwakira umwaka muri no mwaka 2023. Nawe uratubwira muri commentaire ubu bukwe buzavugisha abantu hoteli bakeye. Kuvugisha abantu nshaka kuvuga hanga n'ubukwe bugiye kwinjiza amafaranga bijyanye n'uko The Ben warumaze igihe adakora, Pamela nawe w'icyamamare, ariko The Ben hanga avuga ngo igihe adakora ni umuziki nshaka kugira ngo ngarukeho, abantu benshi baramukumbuye, ariko agiye kugaruka mu isura nshya akora ubukwe. Bose barakurikirwa ku rwego rwo hejuru, ariko kuba bagiye gukora ubukwe ni kimwe mu bintu bigiye guhindura ibijyanye n'uko abantu bari babazi n'uburyo babafataga mu bijyanye na showbiz. Rero ni mugoroba abantu bongeye kubigarukaho babyegereza umutima cyane, kugeza aho uwicyeza Pamela nyine yararimo arakorerwa icyo bita bridal shower, abantu bongera kwegereza umutima bareba uburyo buno bukwe buteguyemo. Ubundi hari ikindi kintu abantu mutigeze mumenya, ubu bukwe kugira ngo butegurwe bishobora kuba, impamvu tuvuze ko bishobora ntabwo turi tuzi neza exact amafaranga buno bukwe mu kubutegura butwaye, ni miliyoni zikabakaba cyangwa se zirenga miliyoni ijana z'amafaranga y'u Rwanda. Ari nayo mpamvu hakanya abantu batahita baprecise bavuge neza ati amafaranga ubukwe bugiye ubundi abantu benshi kubyita ko ari umushinga, n'umushinga birumvikana n'umushinga w'ubukwe, ariko amafaranga azinjira muri ubu bukwe ni amafaranga ari hejuru ya miliyari ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Ku bantu mwakurikiye neza imibare twagiye tugarukaho, noneho ibaze niba dufashe 15% aribo bazavanwamo akaba ka miliyari ebyiri n'ibihumbi magana arindwi na miliyoni magana arindwi miliyari ebyiri na miliyoni magana arindwi mirongo itandatu n'esheshatu n'ibihumbi mirongo itanu by'amafaranga y'u Rwanda. Iyo ni 15% rizinjiza ayo mafaranga. Noneho ibaze nibigera kuba byagera kuri 50% ry'abakurikiye ubwo bukwe online, n'amafaranga menshi. Tubona ko ari kimwe mu bintu The Ben na Pamela babonye ko bari famous. Ni bya bindi bakunda kuvuga ati rwose abahanzi bo mu Rwanda ndetse no mu karere muri rusange twige kubyaza umusaruro amazina yacu dufite. Rero hari abantu benshi bagiye baveba The Ben ati gute azatuma abantu bishyura kugira ngo barebe ubukwe. Izina yararyubatse, ariko akeneye no kugira ngo iri zina rye rimugaburire. Aya mafaranga ni amafaranga nyine agomba kugaburira amazina yabo, yaba Pamela yaba na The Ben. Kwishyura ibihumbi icumi ukareba ubukwe ni kimwe n'uko hari uzayatanga ntanabukurikire, ariko byibura atwereke uko abakunda. Noneho ayo mafaranga twirengagije andi mafaranga azatangwa ku bantu wenda bazajya mu bukwe bazaba burimo, ku nshuti n'imiryango. Urumva ko ni ubukwe bwagutse kandi bufite ikintu kidasanzwe bugiye kugaragaza cyane cyane muri entertainment hano mu Rwanda. Buri muntu wese aravuga ati ubukwe ngomba kubutaha, buri umwe wese nyine ubona ko ari excited bijyanye n'uko akunda The Ben cyangwa se hari undi ukunda uwicyeza Pamela. Ni bidasanzwe rero tugomba kugenda dukurikirana ndetse tubagezaho na byinshi kuri ubu bukwe, dore ko ari ubukwe bukomeje kugenda butegurwa gake gake, ubona ko ari ibintu bidasanzwe. Niba turi kuri bridal shower gutya, imagine rero no kuzabona gufatire ndavuga ibijyanye no kuba gusaba no gukwa, bivuga ko rwose inyambo rwose zo zamaze ku gutegurwa ubundi zikamanurwa rwose zikajya iwabo w'icyeza Pamela, dore ko ari kimwe mu bintu abantu bategereje kuzareba ese bizabihagaze bite. Iyi ni bridal shower twagerageje kugira ngo tubereke amashusho yayo, tubagezaho n'imibare ikirimo iragenda itubwira ku bijyanye n'ubukwe bw'ibyamamare byacu dukunda cyane, yaba mu myidagaduro n'abantu bakunda ibijyanye n'imideri w'icyeza Pamela nawe abari aho hafi. Inshuti n'abavandimwe baje kumwereka urukundo, bambwira ati rwose turagushyigikiye kandi n'uburyo bwo kumugira inama kugira ngo azabashe kubaka urugo, dore ko abantu benshi bakunda kuvuga ati rwose
muri bridal shower havugirwamo byinshi cyane bizafasha umukobwa kuba yakuba ku rugo rurambye kandi ruzira amakimbirane. Ari byinshi dukomeje kugenda tubategurira kuri Rwanda Trends, amakuru y'imyidagaduro yo akugeraho gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero ubona ko ari ibijyanye na bridal shower y'uwicyeza Pamela ikomeje kugenda ivugwa, ariko twagarutse no ku mibare ikiri kutubwira ku bijyanye n'aba n'uburyo buno bukwe buteguye, abantu babona ese amafaranga azatangwa ndetse n'uburyo aba bantu bagiye kungukira ku izina ryabo, kandi ari cyo kintu rwose cyakabaye kibera intangarugero ku bandi bastari bano mu Rwanda, ntibagakura ubukwe ngo bagende babitsimbe. Abangaba bagiye kubyaza umusaruro icyo bita ubukwe bwabo. Turakomeza tugenda tuba updatinga ku makuru y'imyidagaduro agenda avugwa hirya no hino mu Rwanda, ndetse nibikomeje kugenda bigaruka muri societe muri rusange. Turagushimiye cyane, reka tubane mu makuru y'imyidagaduro akurikiraho. 23 z'ukwezi kwa 12/2023, aka kanya ni ibirori bikomeje kugenda bivugwaho, abantu bagaruka ku buryo byagiye bitegurwamo, ndetse n'amagambo amwe n'amwe abantu bagiye basangira, ndetse n'impanuro yagiye ahabwa, dore ko benshi batunguwe no kubona aya mashusho ajya hanze. Nakubwira ko ari kimwe mu bintu gikomeje kugenda gitangaza abantu uburyo bino birori bya The Ben na Pamela biteguwemo, aho kugeza izi saha ibijyanye na bridal shower ntabwo abantu bari babyiteze ko biraba muri iyi minsi, ariko bitewe n'uburyo biteguye niba uri kureba amashusho nawe wagenda ureba uko ibintu bihagaze. Kugeza aka kanya nakubwira ko ari cyo kintu kirimo kiragenda kivugwa, ariko tugiye kugenda tugarukana no kubijyanye n'uko website yabo nabo byagiye bikorwamo, ndetse n'uburyo byagiye bihinduka. Ngiye niba uri kureba amashusho aho ngaho, uwo ni mukuru we bamwita Hilton Sonia cyangwa se Uwase Sonia, nawe rwose yaje ibyo bita kumugwa kumutera ingabo mu bitugu kugira ngo nawe rwose atere intambwe yo kuza vuba umudamu wa Tiger B igisamagwe mu murwa. Nakubwira ko ari iki kintu bikomeje kugenda bivuga. Mbibutse neza ko hari andi mashusho yakomeje kugenda ajya hanze ya The Ben, arimo aritegura gushyira hanze indirimbo binugwanurwa ko uwitwa uwicyeza Pamela azagaragaramo, ari nayo mpamvu ataramenyekana ibijyanye n'iyo ndirimbo, ariko ifatwa ry'amashusho niba rikora kuri screen naho urabona ko ryajyaga mbere. Katugaruke kuri bridal shower ya Pamela, nabona kwinjira bavuga ati hello you look amazing now go and grab a drink. Uyu mukobwa akomeje kugenda avugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uburyo ibirori bye biteguye. Ubwo ndetse ngaruka ku mugabo we The Ben. The Ben nawe ukomeje kurajwa inshinga no kugira ngo agire icyahereza abakunzi b'abafana be muri rusange. Dore ko imyaka igiye kuba hafi 3 irenga, nakubwira ko ari cyo kintu nawe kimuteye pressure yo kugira ngo agire icyasohora. Urabona ko afite mariage, ariko mariage kuba yifite abafana nabo ntibamworoheye, barimo baramusaba kijyanye n'indirimbo. Hari indirimbo, hari no kuba yakora ubukwe, byose ni imwe mu bintu agiye kugenda agaragariza abakunzi by'umwihariko. Rwose urabona ko uwicyeza Pamela yaraberewe mu myambaro rwose idasanzwe, ubona ko ari umugeni ukomeje kugenda utungura benshi. Benshi bakomeje kugenda bibaza ubukwe buzabuhagaze bute, dore ko ari ubukwe bukomeje kuvugisha benshi. Mu minsi itambutse habaye debat zigiye zitandukanye, abantu bavuga ati rwose kwinjira cyangwa se kuzareba ubukwe online ngo ni 50,000, nyirabo baje kubihindura nka team nkuko The Ben yakomeje kugenda akomeza kugenda komunika abantu by'umwihariko team iri gutegura ibijyanye n'uko abantu bazareba live streaming kuri website yabo iyo thebenandpamela.com. abantu benshi bakomeje kugenda abagaruka, ariko urabona ko ari imwe mu bintu bikomeje kugenda bitegurwa, abantu bibaza ni ikihe kintu kidasanzwe tugiye kubona. Dore ko promises zikomeza kugenda zisukiranya, abantu bavuga ati tuzabona mu uyu n'uyu abahanza banaba, ariko nyirubwite yigeze kubivugaho, ariko kugeza isaha iminsi iburaho gato ntabwo barongera gutangaza ese ni ikihe kintu kitezwe muri ubu bukwe gusa.